mbese ni hehe ushaka kuzamara ubuzima bwawe bw'iteka ryose? Ni mu ijuru cyangwa ni muri gehinomu? Tega amatwi ijambo ry'Imana ugezweho n'umukozi w'Imana Pasiteri Ntakende Sadoki, kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu, kuva saa 11:45 za mu gitondo. Calvary ni wowe Yesu yashenjaguriwe. Reka nongere mbasuhuze kandi mbifurize ikaze muri uyu mwanya mwiza, umwanya tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana n'ubundi. Nk'uko rero ubushize twari turimo tuganira ku ngingo ivuga ku kwitandukanya n'icyaha, n'uyu munsi nicyo tugiye kuba dukomerezaho, ariko uyu munsi by'umwihariko ndagira ngo tuze kuganira ku ngingo ivuga ngo niba Imana itacyemera nanjye sinkwiriye kucyemera. Niba Imana itabyemera, niba Imana ibirwanya, nanjye sinkwiriye kubyemera. Rero ukwiye kurwanya icyaha. Niba ukijijwe, ukwiriye kwirinda icyaha, ukwiriye kuva mu cyaha, ukwiriye gushaka inzira zose zatuma ugihunga. Kandi uyu munsi ni nacyo turi buze kurebaho, ni gute ibyo ngibyo nabishobora. Niba koko Imana ibyanga, Imana ikaba itabyemera, ese ni gute jyewe nk'umukristo ibyo bintu nabishobora? Turaje rero turebe mu Bakolosayi igice cya 3, turasoma amagambo ahari duhereye ku murongo waho wa mbere. Ndagira ngo turebe kuri iki cyanditswe, hari ukuntu ukwiriye kumenya, kandi iyo nzira uyimenye koko byakubera umugisha, kuko wabasha kunesha icyaha. Bibiliya iratubwira hano mu Bakolosayi igice cya 3 umurongo waho wa mbere kugeza ku wa 10. Reka dusoma aya magambo twihuse. Biratubwira ngo nuko rero niba mwarazuranwe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru, aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Mujye muhoza umutima ku biri hejuru, atari ku biri mu isi, kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanwe na Kristo mu Mana. Kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekanwa, namwe muzahera ko mwerekananwe nawe muri mu bwiza. Nuko noneho mwica ingeso zanyu z'iby'isi, gusambana no gukora ibiteye isoni, no kurigira no kurarikira, n'imyifurize yose ariyo gusenga ibigirwamana. Ibyo nibyo bizanira umujinya w'Imana abatumvira. Kandi namwe mwabigenderagamo kera ubwo mwahoraga muri byo, ariko none mwiyambure ibi byose: umujinya n'uburakari n'igomwa no gutukana, kandi ntihakagire amagambo ateye isoni aturuka mu kanwa kanyu. Ntimukabeshyane, ubwo mwiyambuye umuntu wa kera n'imirimo ye, mukambara umushya uhindurirwa mushya, kugira ngo agire ubwenge kandi ngo ase n'ishusho y'iyamuremye. Reka dusenge Imana. Mana nziza, turagushimye kandi turaguhimbaje. Tugushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe. Tugushimiye uyu mwanya mwiza n'aya mahirwe uduhaye yo kugira ngo dusome twige ijambo ryawe. None turakwinginze Mana ngo imitima yacu icire bugufi kumva no kumvira, kandi umwuka wera we mwigisha mukuru utajya yibeshya atwigishe icyo ijambo ryawe ritubwira. Ngaho dufashe Mana, tumenye icyaha icyo ari cyo, tumenye uko twakirwanya, kandi uduhe n'ibanga ryo gutsinda icyaha. Urakoze kuri mwiza, kandi ko witeguye kubana natwe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Hano hari icyanditswe cyiza dusomye, kandi iki cyanditswe gifite ukuri kose kw'ibi turimo kuvugaho. Kurwanya icyaha. Kurwanya icyaha ni ikintu buri muntu wese uteze amatwi kano kanya, koko niba akijijwe, ni ikintu avuga ati icyo kintu rwose sinshaka gukora ibyaha, sinshaka gucumura, sinshaka kugira gutya. Ni ibintu umuntu uwo ari we wese ukijijwe yumva adashaka mu buzima. Yewe niba ukijijwe, iyo uguye mu cyaha wumva isesemi ikwishe, wumva ari igikuba gicitse, uhita wirukanka ugasubira kuri papa uti papa mbabarira. Ariko se ni gute ibi bintu twabicika? Ubushize twasomye icyanditswe kiri muri Zaburi y'119, duhera ku murongo waho wa 9 kugeza ku wa 11. Ntabwo turi buze kuhasoma kano kanya, ariko turi buze kuhagera mu mwanya uri buze. Gusa ibi ni ibintu bishoboka.
Bibiliya iratubwiye ngo niba mwarazuranwe na Kristo, muri kino cyanditswe tumaze gusoma ku murongo waho wa mbere, niba mwarazuranwe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Mu yandi magambo, ugushaka kw'imitima yacu gukwiriye kutaba hano mu isi ngo tube ibyo dushaka, ibyo turambirijeho, cyangwa se iby'imitima yacu irarikira, ibidutwaye uruhu n'uruhande, ngo bibe ari iby'iyi si. Iby'iyi si ntugire ngo niyo nzu utunze gusa, cyangwa se ni ayo mafaranga ufite, cyangwa n'ikindi, ahubwo n'imikorere y'iyi si n'icyerekezo cy'iyi si nacyo gikubiye hano mu by'isi. Yewe ushatse wavuga sisiteme y'iyi si. Bibiliya iratubwiye ngo niba mwarazuranwe na Kristo. Kubera iki twazuranwe na Kristo? Nuko twari dupfuye. Urumva? Twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu. Noneho ku bwa Kristo tuzuranwa nawe. Bibiliya rero iratubwira ngo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari. Mu yandi magambo, inyota y'imitima yacu, gushaka kwacu, kwifuza kwacu, mbese aho duhanze amaso, aho icyerekezo cyacu kiri, ntihakwiriye kuba ari hano mu isi no ku biri mu isi, ahubwo dukwiriye guhanga amaso y'imitima yacu ku biri mu ijuru aho Kristo ari. Kubera iki? Niho natwe tuzaba, niho tuzamara ibihe byacu by'iteka n'iteka. None ndagira ngo aka kanya duhagarare gato mu ntekerezo zacu, tubanze dutekereze kuri iki kintu. Mbese ni iki cy'ingenzi kuri wowe? Ni iki cy'ingenzi? Ni isano ufitanye n'Imana muri Kristo Yesu. Mbese icy'ingenzi ni ibyiringiro ufite byo kuzabana n'Imana ubuziraherezo. Ese icy'ingenzi ni iki kuri wowe? Ni uguhaza irari ryawe ry'umubiri kano kanya? Nuko wabona iby'isi byose ishobora kuguha aka kanya ukiri muri uyu mubiri? Icy'ingenzi kuri wowe ni iki? Bibiliya yo iratubwiye ngo niba mwarazuranwe na Kristo, niba koko ufite ubugingo bushya, niba ufite ubugingo buhoraho, ubugingo buturuka ku Mana, Bibiliya iratubwiye ngo hari ibintu ukwiriye gushaka, hari ibintu ukwiriye gushaka, kandi ibyo bintu bihabanye n'irari ry'umubiri, bihabanye n'irari ry'amaso, bihabanye no kwibona ku by'ubu bugingo nk'uko twabibonye ubushize. Uyu mubiri ushaka kwibona rwose, aya maso yacu afite irari rishaka guhazwa ariko ntabwo rijya rihaga. Yewe n'uyu mubiri wacu ufite kwifuza ariko kutajya guhaga. Mbese ni iki ushaka? Ni iki cy'ingenzi kuri wowe? Dukwiriye gushaka ibitari iby'uyu mubiri, ibitari ukwifuza kw'amaso, ibitari ukwifuza k'umubiri, ibitari ukwibona ku by'ubu bugingo, bino bya ndashaka kuba iki, ndashaka kuba ikirangirire, ahubwo tugashaka ibiri hejuru aho Kristo ari. Reba umurongo wa 2, mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi. Mu yandi magambo, imitima yacu ikwiriye narengeye kuvuga ngo ikwiriye kuba itakiri ya mitima y'umuntu wacu wa kera, kandi koko ni nako biri, kuko mu Baroma igice cya 12 Bibiliya hari ikintu itubwira ko dukwiriye guhinduka tukagira imitima mishya. Abaroma igice cya 12, mu mbabarire murekere urutoki aho ngaho, hanyuma turebe hano ku murongo waho wa 2. Abaroma 12 umurongo wa 2 haravuga ngo kandi nimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya. Mitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Umva nshuti, niba warakijijwe ukwiye kugira umutima mushya. Urumva? Ubu nibwo buryo wamenyamwo iby'Imana ishaka, kandi iby'Imana ishaka nibyo byiza, ndetse ibyo byiza Imana ishaka nibyo bishimwa rwose kandi biratunganye rwose. Niki Imana ishaka? Bibiliya tubwiye ngo mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi.
ibiri mu isi ngira ngo warabibonye, twarabivuze, n'irari ry'amaso, n'irari ry'umubiri, no kwibona ku by'ubugingo, kandi ibyo ntibiva ku Mana. Ariko Imana ishaka ko dushaka nk'ibyo ishaka, dukora nk'ibyo ishaka ko dukora. Imana ishaka ko imitima yacu iba ihindutse, ikaba ari imitima mishya, imitima iteye nk'uko Imana ishaka. Buriya hari ihame ritajya rikuka, ihame ryitwa gusimbuza. Ntabwo ushobora gukura ikintu ahantu ngo nutagira icyo uhashyira nyine habe hagize ikiyasigara. Oya, ihame ryitwa gusimbuza. Gusimbuza hari ikintu ukuraho, ariko hari n'ikindi uhita uhashyira. Iri hame iyo ribaye impamo, ihame ryitwa gusimbuza, iyo ribaye impamo, wari ukwiye kugira ibyo usimbuza ibindi. Muri uwo muntu wawe mushya hari ibintu by'umuntu wawe wa kera wari ukwiriye gusimbuza, hanyuma ibyo bishya bizana n'umuntu mushya. Umuntu mushya akunda, yishimira, ari byo Imana ishaka kandi yishimira, ibyo ngibyo akaba ari byo ushyira mu buzima bwawe bushya. Ndimo ndavuga ku bantu bakijijwe. Umuntu udakijijwe, nongere mbisubiremo, ntashobora kurwanya icyaha, ntashobora kureka icyaha, kuko ahubwo adakoze icyaha nicyo cyatungurana. Ariko umuntu ukijijwe, umuntu wavutse bwa kabiri, ufite kamere y'Imana, birashoboka ko warwanya icyaha. Iyi mitekerereze niyo wagira, nk'uko biri bitubwiye. Niba koko warazuranwe na Kristo, ukwiriye gushaka ibiri hejuru, aho Kristo yicaye, kandi umutima wawe uramutse uwuhojeje ku biri mu ijuru, n'uwoze ku biri mu isi. Kubera icyo ukwiye gukora ibi, nuko nk'uko biri bivuga hano ku murongo wa 3, kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanwe na Kristo mu Mana. Ku byaha twarapfuye. Yes, twarapfuye. Kuri kamere yacu ya kera twarapfuye. Ubugingo bwacu buhishanwe na Kristo mu Mana. Umurongo wa 4 ukatubwira ngo, kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu, ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekanwa, namwe muzahera ko mwerekananwe nawe muri mu bwiza. Hari ikintu abantu batajya bamenya. Uyu munsi wa none abantu baratureba bakavuga bati, Sadoke w'igikara, Sadoke w'umukene, Sadoke urya ibijumba, Sadoke utuye hariya hakurya, Sadoke gutya na gutya, cyangwa se nawe w'umwizera, bakakureba bakavuga bati, uriya yabuze uko agira, uriya nawe ntacyo ubuzima bumumariye, iyi si rwose iramukanda itababarira. Bakavuga byinshi cyane, bakavuga byinshi, ariko hari ikintu batamenya, nuko ubugingo bwacu buhishanwe na Kristo mu Mana, kandi ubwo Kristo azerekanwa, haleluya, ubwo azagaruka ahishuwe, natwe ubwo nibwo tuzerekananwa nawe. Kandi Bibiliya irambwira ngo uko azasa natwe niko tuzasa. Imana yacu ishimwe cyane. Kuri uwo munsi nibwo bazamenya ngo koko nubwo yari muri twe, ntabwo yari uwacu, nubwo twasangiraga, ariko ntabwo yari ameze nkatwe, yari umuntu udasanzwe. Kristo niyerekanwa, tuzasa nawe. Uko tuzasa uyu munsi ntabwo kugaragarira abantu baratureba bakatwitiranya, ariko uko tuzasa umunsi umwe nuko Kristo asa. Kandi uwo munsi abawutegerezanyije ibyiringiro, Imana ibaha umugisha kandi bazi icyo ndi kuvuga. Ariko uyu munsi wa none turi ku rugamba. Urwo rugamba ni urwo kurwanya icyaha, kugira ngo tudatesha agaciro, tudapfobya ubuntu bw'Imana twagiriwe, tugakora ibyo twishakiye, tukagendera mu byo abadayimoni ubwabo bakabaye bari gukora, hakaba ari twebwe tubibakorera. Umva disi we, ntabwo wari ukwiye kwifata uko utari, ahubwo wari ukwiye kugira iyi myumvire ivuga ngo navuzuranwe na Kristo. Yewe umutima wanjye ntabwo ukwiriye guhora ku by'isi, kuko iby'isi ndetse n'isi bizashira, ariko jyewe ntabwo ndushirana nabyo, ahubwo ubugingo bwanjye bushanwe na Kristo mu ijuru ku Mana. Ni nayo mpamvu nkwiriye kugenda nk'uko Imana ishaka, nk'uko Imana ishaka.
ibitekerezo byawe ntibirangirire ku irari ryawe ry'umubiri, ntibirangirire ku irari ryawe ry'amaso, ntibirangirire ku bwibone, ku by'ubu bugingo, ahubwo ukareba kure cyane aho nakwita mu buzima bw'iteka ryose. Tugaruke kuri rya hame ryo gusimbuza nakomojeho mu kanya. Hano ku murongo wa 5 w'iki gice, Abakolosayi igice cya 3 umurongo wa 5 haratubwira ngo nuko noneho mwice ingeso zanyu z'iby'isi. Mwice ingeso zanyu z'iby'isi. Ingeso zacu z'iby'isi. Reka dutekereze kuri iki kintu ho gatoya. Nubwo hano batubwira gusambana, gukora ibiteye isoni, kurigira, kurarikira, imyifurize yose ariyo gusenga ibigirwamana. Hano ibi byose ni bibi kandi ibi nibyo izi nizo ngeso zacu z'iby'isi. Iyi kamera y'umubiri ndagira ngo abagabo mumfashe mureke twemere pe. Yemwe n'abagore namwe muce bugufi twemere, kuko intege nke z'umubiri wacu Yesu yararimo yigisha, abwira abantu ikintu ntekereza ko cyabakanze cyane, kuko bari bazi ngo umuntu nafatwa asambana hakaboneka abahamya 2 cyangwa 3 rwose aterwa amabuye yicwe. Abagabo benshi rero iyo basengaga cyangwa iyo babaga bagenda, babaga bavuga bati rwose ninsambana icyama nkagira amahirwe niyagira abantu 2 bambona, icyama niyagira abantu 3 bambona, hanyuma yagira amahirwe, niba ndi buyita amahirwe meza, niba ndi buyita amahirwe mabi, kuko gukora icyaha ukibeshya ko nta rubanza ruhari kubera yuko abantu atari bo babibonye, waba wibeshya cyane, kuko Imana yo ntabwo ikeneye abahamya b'abantu kugira ngo ikwite umunyabyaha cyangwa se kubone nk'umunyabyaha. Dekada, kuko imbere y'Imana umaze gucirwa witeka n'ubundi. Niba ukomoka kuri Adamu, ukaba wowe ubwawe waramaze no kugera ku kigero cyaho uhitamo gukora ibyaha, menya ngo urubanza rwawe rukuriho rwose. Ntikeneye umuntu, ntabwo Imana izigera ica urubanza ngo ihamagare Sadoki iti yewe Sadoki we ngwino hano, hagarara ahangaha, reka mbaze runaka na runaka, ese muremeza ko Sadoki ari umunyabyaha? Reka da, Imana ntabwo ari uko nguko ica imanza. Imana izaca imanza ikurikije ijambo ryayo. Yohana igice cya 12 umurongo wa 48, hari abantu twari turi kumwe nimugoroba, uyu murongo twanawusomye, twari turimo kwiga uyu murongo turawusoma. Imana ntabwo izabaza umuntu runaka, kuko Bibiliya ahangaha iratubwira ngo unyanga niyemera amagambo yanjye afite umuciraho iteka. Ijambo navuze niryo rizamuciraho iteka ku munsi w'imperuka. Mwene magambo, Imana izazana ijambo ryayo. Niba ntarakoze iby'ijambo ryayo rivuga, ako kanya nta muntu Imana ikeneye wo kubaza iti runa urabyemera koko Sadoki yakoze ibyaha? Oya, ubwo ijambo ry'Imana niba naranyuranije naryo, Imana izampana. Nano rero Bibiliya iri kutubwira ngo twice ingeso zacu z'iby'isi. Ingeso zacu z'iby'isi ni izihe? Ni ririya rari ryacu ry'amaso. Amaso yacu ntabwo akenshi ararikira ibyo mu ijuru. Mumfashe namwe mutekereze murebe, ese amaso yacu aya ngaya yacu y'umubiri agerageza kureba ibiri mu ijuru ra? Ntabwo ibyo ariko biri. Amaso yacu areba ibyo abasha kugeraho. Amaso yacu y'umubiri areba iby'umubiri wacu washobora kwifuza hanyuma akabwira umubiri wacu ati mwabibonye, amakuru ndayafite, bimeze neza rwose. Hanyuma aho niho duhera ducumura. Rero ingeso zacu z'iby'isi dukwiriye, Bibiliya niko itubwiye, kuzica. Ntabwo ari ukuzorora, ntabwo ari ukuzirekera hariya, ahubwo dukwiriye kuzica. Irari ry'ubusambanyi dukwiriye kuryica. Dukwiriye kuryica. Gukora ibiteye isoni. Ibiteye isoni se ni ibihe? Ibiteye isoni ni ibihe? Nawe bitekereza. Ndavuga mu maso y'Imana. Niba koko dukijijwe,
tekereza ku biteye isoni. Twebwe mu bantu gutya abantu baravuga ngo hari n'abakabya bakavuga ngo uramutse uririye hano mu muhanda ngo byaba biteye isoni. Aho ngaho ibyo ni kuri twebwe abanyarwanda. Hari abandi rwose ahubwo ataririye mu muhanda yaba arimo kwica igihe cye. Urumva bo bagenda barya rwose. Sanga umuntu afite agasahani n'akayiko arimo agenda yirira rwose yahanya yirukanka ajya muri gare cyangwa ajya no ku kazi, kavuga ati nta mwanya ndi bubone wo kuza kunywa icyayi, reka njyewe ngende mbirya, n'ubundi uyu mwanya ndimo ngenda waba urimo gupfa ubusa, reka ngukoremo ibintu bibiri, mbe ndi kugenda ariko mbe ndimo no kurya. Hano twebwe turavuga ngo ibyo biteye isoni. Icyo ni kimwe, ariko hari igiteye isoni kurusha ibyo. Ugiye urya ntabwo abantu bifata ku munwa ngo bavuge ngo yeba bishyano riraguye, ahubwo baravuga ngo uriya nawe ntiyubaha, uriya ntiyesha agaciro. Ariko baramutse bakubonye urimwo abantu babiri barimo bakora imibonano mpuzabitsina hano mu muhanda kuri aya manywa, isi yose yacika umugongo bati ishyano ryavutse, abantu bakoze ibizira. Bakoze ibizira. Ni nako dukwiye gutekereza ku bizira mu maso y'Imana. Ibyo ngibyo ni ibizira mu bantu gutya, uretse ko ari n'ibizira imbere y'Imana. Noneho tugeze ku bantu bakijijwe, ntabwo dukwiriye gukora ibiteye isoni. Ndavuga ni ibiteye isoni imbere y'Imana, kuko niba ukijijwe hari umuntu mushya waremetse muri wowe utagaragarira amaso y'abantu. Ari nayo mpamvu uwo muntu wawe w'imbere mushya akwiriye kwera imbuto abantu bakazibona. Bibiliya iratubwira muri Matayo igice cyaho cya 5. Matayo igice cya 5, ndagira ngo mumfashe murekere urutoki rwanya ahangaha, ariko tunyarukire muri Matayo 5 umurongo waho wa 16. Uravuga ngo aba ariko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu, kugira ngo babone imirimo yanyu myiza, bahere ko bahimbaze so wo mu ijuru. Niba koko warabyawe n'Imana, ukwiriye kumenya ko Imana ari umucyo. Niba nawe uri umwana wayo, ukwiriye kuba uri mu mucyo, kugira ngo imirimo yawe ukora, ibyo ukora bye kuba ari ibiteye isoni, ahubwo bibe ari ibikorwa abantu bareba koko bakavuga bati uyu ni umwana w'Imana. Kandi koko ntabwo akoze isoni papa we, ahubwo ahesha icyubahiro papa we. Abantu bakubaha data wo mu ijuru kubera ko barebye ibyo twakoze. Ibi rero bikwiye kuba bitandukanye n'ingeso zacu z'iby'isi, ahubwo zikaba izi ngeso zarapfuye hanyuma zigasimburwa. Si byose? Zigasimburwa. Uravuga uti none se ubu nagenda nsimbuza mw'ikidi? Reka dufate urugero. Ubusambanyi wabusimbuza iki? Wabusimbuza gukunda Imana n'umutima wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose. Uravuga uti ibyo bintu birakomeye we. Birakomeye koko, ariko nibyo Imana ishaka. Ntabwo Imana ishaka ko mu rusengero rwayo hariho haberamo ubusambanyi. Bibiliya itubwira yuko umubiri w'umuntu ukijijwe ari urusengero rw'umwuka wera, ari urusengero rw'Imana. None ni gute wafata umwanda ukawushyira mu rusengero rw'Imana? Niba utatumira abantu iwawe mu rugo muri saro ngo baze bahasambanire, muri sari wawe ngo utumire abantu babiri baze basambanire iwawe mu rugo, wabikora se? Uravuga uti ibyo biteye isoni no kubivuga. Kandi koko niko biri, biteye isoni no kubivuga. Impamvu mbivuze si ukugira ngo ngutere isesemi, ahubwo ni ukugira ngo nkwereke ko ukwiriye kwanga icyaha uhereye indani mu mutima wawe, uhereye indani mu mubiri wawe, ukanga icyaha ukitandukanya nacyo, kuko imbere y'Imana hari ukundi kuntu Imana ikubona. Nawe niko wari ukwiriye kwibona. Niba koko waracunguwe, niba koko warakijijwe, wari ukwiye kumenya yuko uri icyaremwe gishya, wari ukwiye kumenya yuko wazuranwe na Kristo, wari ukwiye kumenya yuko ubugingo bwawe buhishanwe na Kristo mu Mana. Wari ukwiriye kumenya yuko Kristo ubwo azerekanwa, nawe uzerekananwa nawe, kandi wambaye ubwiza. Ariko se tekereza disi we, koko waba wambaye ubwiza ibyo ukora uyu munsi biteye isoni?
waba uri gukoza izina ry'Imana isoni. Niyo mpamvu wari ukwiye gusimbuza iri hame ryo gusimbuza rikabaho ingeso zawe mbi z'iby'isi ukazica. Twari dufashe urugero, niwica ubusambanyi se urashyiramo iki? Shyiramo urukundo, gukunda Imana n'umutima wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose, bari byo usimbuza ubusambanyi. Kuko ntabwo wavuga ngo jyewe nzasambana ariko kandi ndashaka gukunda Imana n'umutima wanjye wose. Oya, ntibyakunda. Niba ukunda Imana n'umutima wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose, ntabwo wajya gusambana. Muri Yakobo igice cyaho cya 4 n'umurongo waho wa 4, Bibiliya hari amagambo itubwira, magambo akomeye cyane. Bibiliya tubwira ngo yemwe basambanyi namwe basambanyikazi, nimuzi yuko ubucuti bw'iby'isi butera kwangwa n'Imana. Ariko urabona bavuze abasambanyi n'abasambanyikazi. Hano biri gukomoza ku bucuti bw'iby'isi. Niba ukunda iby'isi ukaravuga uti nkunda n'Imana, ako kanya wamaze kuba indaya n'indayakazi. Ntabwo ibyo bikwiriye. Ubusambanyi wari ukwiye kubusimbuza gukunda Imana n'umutima wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose. Ubusinzi se wabusimbuza ikira? Ubusinzi hari ikintu wabusimbuza cyiza cyane. Reka turebe, ese ubusimbuje ukareka kuzura inzoga ahubwo ukuzura ijambo ry'Imana. Aho kuzura inzoga ukuzura ijambo ry'Imana. Kuko wuzuye ijambo ry'Imana ni nabwo uba ugiye kuzura umwuka. Kuko kucira bugufi ijambo ry'Imana, mwuka w'Imana akaba ari ukuyobora. Icyo gihe nibwo ugiye kumvira umwuka burundu, kandi ukugenda urushaho kumwumvira. Kandi wamwumvira mu byo utazi, ahubwo bigusaba kubanza kumenya, hanyuma ugacira bugufi ubwo bumenyi bw'iby'Imana ishaka umaze kumenya, hanyuma wabicira bugufi. Mu yandi magambo uvuze uti mwuka ngaho nyobora muri bushaka. Icyo gihe nibwo uba ugiye kuzura umwuka wera. Kuzura umwuka wera ntabwo ari ukwigaragura hasi. Kuzura umwuka wera ntabwo ari ukuvuga ibintu nawe ubwawe utumva. Kuzura umwuka wera nuko umwuka wera aba ari uri kukugenzura disi we. Niko kuzura umwuka wera. Ngira ngo abenshi muri mwe mwabonye umuntu wasinze. Buri umuntu yasinze aba yuzuye inzoga. Kuzura inzoga ntabwo bivuze ngo inzoga ziba zagiye mu rwara zikagenda zikagera mu mutwe zikaba zirimo kumeneka. Kuko iyo umuntu yasinze ntabwo uba uzireba, nubwo rimwe na rimwe ariko bigenda. Rimwe na rimwe agiye ukabona amennyeho nkeya, aba yazuzuye ziba zamwuzuye nazo. Ariko gusinda bivuze ko umuntu aba ari kugenzurwa n'inzoga. Ntabwo aba agihagarara nk'uko yari atuhagarara. Oya, kuko inzoga nizo zimugenzura. Inzoga ziba zamukuye kuri kwa gushinga agahama, agasigara asa n'uri mu kirere. Niyo mpamvu ugenda ubona icyerekezo ntacyo afite neza, agenda asa nk'uhuha n'umuyaga. Kuko inzoga nuko nyine ziramuzengereza, zikamuhenesha, zikamucurika, zikamucurukura, zikamukora uko zishakiye. Aba yuzuye inzoga. Kuzura umwuka nuko umwuka wera aba ari ugukontorora, aba ari ukugenzura, aba ari we ugukoresha. Wowe ukaba utakikoresha. Ibyirari ry'amaso yawe rigutegeka, ibyirari ry'umubiri wawe rikubwira, ibyo kwibona kwawe ku by'ubu bugingo bigushakaho, ahubwo umwuka wera ibyo ashaka akaba ari byo uri gukora. Icyo gihe uba wuzuye umwuka wera. None se uretse kuzura inzoga ahubwo kuzura umwuka wera, urumva bitaba ari byiza disi we? Ahari huzuye gutukana ukahuzuza gusabira abantu umugisha. Mana ufashe runaka, ugirire neza nyirakanaka, Mana umuha agakiza, Mana umufashe atsinde ziriya ntege nke za gutya na gutya. Niba yagututse, niba yakugambaniye, niba yagize gute, ukamusengera, umwifuriza umugisha, kandi atari uburyarya, ahubwo koko mu by'ukuri biri kuva ku mutima. Ubugambanyi wabushimbuje se? Wabushimbuje ukuri?
waba ushimbuje kuvugisha ukuri. Hari ibintu byinshi wasimbuza izi ngeso zacu z'iby'isi, hanyuma ukazica zigapfa, ugasigara koko uri umuntu mushya ubereye kuba amurika umucyo w'Imana. Hanyuma abantu bareba imirimo yawe bagavuga bati koko Imana ishimwe, uriya ni umuntu mushya, uriya ni umuntu wakijijwe, uriya ni umuntu wahindutse. Bakabivuga koko niko byari bikwiye kumera. Bibiliya iratubwira hano ku murongo wa 6 w'iki gice ngo ibyo nibyo bizanira umujinya w'Imana abatumvira. Ibi bintu, izi ngeso tumaze kubona mu murongo wa 5, hari ubusambanyi, hari ugukora ibiteye isoni, hari ukurigira, hari ukurarikira, hari imyifurize yose, kandi iyi myifurize yose niyo gusenga ibigirwa mana. Uravuga uti none ko nta bigirwa mana nsenga? Reka da, icyo umuntu akunda ahaye umutima we kimuhindukira ikigirwa mana, kimuhindukira ikigirwa mana. Ubu hari abafite imana yitwa ruhago, umupira wa ruhago. Iyo mana rwose bakaba bayikorera, bakaba bayikundisha imitima yabo yose, bakaba iyo mana batayikuraho amaso. Iyo niyo mana yabo. Hari abafite imana yitwa amafaranga. Hari ay'amanyarwanda, hari idolari, kuko abantu benshi basenga imana yitwa idolari, ndavuga inyamerika, nabo barayisenga bakayikorera bakamaramaza rwose ku buryo yitanga uko ashoboye kose agakorera iyo mana ye. Imana ni nyinshi cyane, hari n'abihindukiyemo imana ubwabo. Umuntu ubwe ugasanga yihindukiye imana we ubwe. Ibintu byose birerekeza kuri we. Niba hari uwuvuze akwiye kumuvuga neza, niba hari ukoze akwiriye kumukorera neza. Mbese ugasanga ubwe ibintu byose niwe byerekezaho. Ntareba ku Mana, ntashaka guha Imana icyubahiro, ntashaka kwiringira Imana, ahubwo w'ibintu byose niwe ashaka ko byerekezaho. Ubwe yihindukiye Imana, uretse ko ataba Imana nyamana, ahinduka akagirwa Mana, kandi ibyo ni ibizira imbere y'Imana. Niyo mpamvu ibi ngibi byose ngo bizanira abatumvira umujinya w'Imana. Bibiliya ikongera ikatwibutsa ngo kandi namwe, umurongo wa 7, kandi namwe mwabigenderagamo kera. Ibi byari bikwiye kuba ibintu bya kera ku bakristo. Umva nshuti, ibi byari bikwiye kuba ibintu bya kera byo mu mateka, ku buryo uzajya uvuga uti ibi ngibi kera byari uku nguku, ariko Imana ishimwe yaranyijije, ntabwo nyiri uyu muntu wa kera igihe wahoraga muri byo. Bibiliya iratubwiye ngo mwiyambure, murongo wa 8, ariko none mwiyambure ibi bingahe? Byose. Hari abantu nzi, niba barakijijwe niba batarakizwa byose nabihamya neza, ariko nkurikije ibyo bavuga ko bakijijwe. Ariko ubugambanyi, irari, ubwibone, kubeshya, kugambana, gutukana, mbese buri kintu cyose cyakabaye ari cy'umuntu wa kera baracyagifite. Abo ni bamwe, ariko hari n'abandi basize nka bibiri. Urumva, bisigarije kubeshya, bisigariza n'ubwibone. Hari n'abandi ibyo ngibyo wenda barabinesheje da, niba ariko se hari umuntu utabeshya di? Mumfashe namwe mundebere, mugenzure ahari nabandimwo gukabya. Ahari nabandimwo gukabya. Hari abantu bakijijwe bavuga bati twarakijijwe, ariko rwose ahantu bita mu ntekerezo bakaba bitekerereza ibizira gusa. Ugasanga umuntu ari aho ngaho arimo araringaniza amabuno y'abakobwa, arimo araringaniza mu maso h'abadamu, ugasanga umudamu nawe arimo araringaniza abagabo, yagodi uri afite ibituza, uri gutya na gutya. Mbese ugasanga mu mutima we habamwe ibindi bintu bitari bikwiriye kubamo, kuko Bibiliya yatubwiye ngo muhoze umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi. Bibiliya yatubwiye ngo mwiyambure ibi byose, mwiyambure ibi byose. Ntago igihe kitwemerera, ariko Bibiliya itubwira n'ibyo dukwiriye kwambara. Bibiliya itubwira ibyo dukwiriye kwambara, si byose? Dukwiye kwiyambura, ariko dukwiriye no kwambara. Tukiyambura tukambara. Ntabwo wavuga ngo iyi pantaro nari nambaye iranduye, ariko none
reka nyiyambure hanyuma ngo uyikuriremo hano i Nyarugenge ntugire icyo wambara. Ibyo birashoboka se? Oya, niba wiyambuye ukwiriye no kwambara, niryo hame ryo gusimbuza. Wiyambure wambare. Birarere tubwe ngo twiyamburize ingeso zacu z'iby'isi, nta nubwo ari ukuziyambura gusa, ahubwo tuzice. Nitumara kuzica tuziyambure twambare. Noneho reka nsome imirongo mikeya cyane hano, ntabwo ndi buyivugeho, ariko hari ukuntu ukwiriye kwambara disi we. Wari ukwiye kwambara bundi bushya. Abefeso igice cyaho cya 6, ndagira ngo duhere ku murongo waho wa 14. Biratubwira ngo muhagarare mushikamiye, mukenyeye ukuri. Kenyera ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza. Mwambaye arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza, kandi iki geretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi y'umubi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakira agakiza kaba ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba amaso, musabira abera bose, kandi nanjye munsabire mpabwe kuvuga nshize amanga uko mbumbuye akanwa, kugira ngo menyeshe abantu ubwiru bw'ubutumwa bwiza, aribwo mbereye intumwa yabwo, kandi mbohesherejwe umunyururu, mvuge ibyabwo nshize amanga nk'uko binkwiriye. Icyo nashakaga kukwereka ni uko nuza gusoma neza uri buze kubona umwambaro ubereye umukristo nyawe, uri mu rugendo ubereye umukristo nyawe, udashaka gukoza Kristo isoni. Mwiyambure ibi byose: umujinya n'uburakari n'igomwa no gutukana, kandi ntihakagire amagambo ateye isoni aturuka mu kanwa kanyu. Nimukabeshyane, ubwo mwiyambuye umuntu wa kera n'imirimo ye, mukambara umushya uhindurirwa mushya, kugira ngo agire ubwenge. Dore disi we, icyo wahinduriwe mushya ni ukugira ngo ugire ubwenge, kandi ngo ase n'ishusho y'iyamuremye. Wari ukwiriye kugira iyi myumvire ko ushaka kugira ishusho y'iyakuremye. Imana yaduhinduranye bazima na Kristo. Ni nayo mpamvu natwe dukwiriye kugenda koko nk'abantu bashya, bazi ubwenge, bahindutse bazima muri Kristo. Ntabwo dukwiriye kugenda nk'abapfu. Niko wa mukristo we w'umupfu ugenda sambana, wa mukristo we w'umupfu ugenda ubeshya, wa mukristo we w'umupfu ugenda ugambana, wa mukristo we w'umupfu w'umusinzi. Kubera iki ibyo bintu biba biteye isoni? Wari ukwiriye kubyiyambura. Mbese ni iki Imana iri gushyira ku mutima wawe wumva kigukomanga? Wari ukwiriye kwiyambura uyu munsi wa none. Biragukwiriye ko wisuzuma ukareba niba utari gukoza izina ry'Imana isoni, niba ko kuri umukristo, mbese nta kubeshya kuri muri wowe, mbese nta bugambanyi buri muri wowe, mbese nta gomwa riba muri wowe, mbese nta kwiganyira kuba muri wowe. Ibyo byose wari ukwiriye kubyiyambura. I Calvary ni wowe Yesu yashenjaguriwe. Nshuti mukundwa, mbese aho izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo? Ese impanda ivuze Yesu agarutse nona, cyangwa uramutse uvuye mu mubiri, wizeye neza 100% ko wajya mu ijuru? Ndakwinginga ngo uyu munsi utekereze ku iherezo ryawe, maze ufate umwanzuro uruta iyindi. Imana iragukunda kandi Yesu aragutegereje. Ngwino, tebuka aguha agakiza, akuruhura umutwaro w'ubwoba, aguha amahoro, umunezero n'ibyiringiro byuzuye byo mu mutima. Ukeneye ubundi bufasha, waduhamagara kuri izi nimero: 0783 00 16 46. Imana iguha umugisha. Kuba ari wowe munyabyaha gusa uhari, ntibyari kubuza Yesu
kuzaha no kugupfira, niwaburira imbabazi ku bihe